komeza hepfo, komeza hepfo, komeza hepfo, mwese nkubona. Aha, uwo muntu uramubuze si yewe yewe. Ah, ariko sitakuye mu minute ntabwo ariko. Kadafi wanjye. Wajuje ndi mwana kiri. Nako Kaze mwihereka mwihereka karuvati nawo. Nanubwo abuka mushuro. Sinaho mbiraga w'umufana ze. Eh? Mbiraga w'umufana. Ariko reka ndekoza na gatebe we. Uyu muntu amuzi? Ugafasha gukya nze nkuze na gatebe. Ah, tutakiri mu bihe bya corona. Eh? Usuhuze na. Wawe, eh? Kama namuga. Ah, na akazi dukora nyine kaduza n'abantu benshi. Ngo ahubwo ushaka kugurisha umwari wabandi wowe he no hano naribe gato gatere aho ngaho ni fresh meze gera kuri munansuze kamera aha taje kunsuza ngo banze kunsuza ngo nago banze ako kiri mu madoro bindi no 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 munyarwo yako mbona nawe yayandebesheje se kombona nawe yayandebesheje yewe Nasa dusaya tuziranye bise. Ntabwo nzi se. Kakanyuranye bagiwe. Birimo ngombwa kanyibutsa. Narumiwe kweri. Kano kakaposa nko kakara mu gukye. Eh, se ni che kopya katire ya. Hage ni kopya katire. Kano bavukana. Ibyo ni ibishoro sha. Eh. Kura bari ibishoro. Mani ibishoro da. Amakuru yawe nuze muhoza. Makuru nasanzwe nyine. Eh. Biracamo? Bira. Baguye kumana? Oya. Eh. Mvuye mu rugo meze neza. Uvuye mu rugo meze neza. Ariko banza mu rugo. Bamuye ku mazi. Ntabwo uzi ko n'abantu bajya basangira ku icupa rimwe. Oya, ntabwo bajya basangira. N'abantu bajya babiri basangira ku icupa rimwe. Shuwa se? Eh. Ntabwo kajya se kaba karimo agahera. Eh? Iyi ni inkongoro ya dede kandi ni inkongoro ya dede ya dede ayo savuga ngo ntabwo twemerewe kugasangira oya mu kinyarwanda niko babyitaga aha muhoza bimeze bite nisa wambaye neza nanone se nonda kwanga se nisa ongera nyakijana oya umunsi ndakwaka nka dede ariko ayo ubushize ntabwo yamahinda nabivuze eh si jana nawe uzamvunjisha ngeze ndakabatire byose nzambika mbivuga aha kiri uwo muntu uyu muntu rero crisis cyane kadafi kadafi ariko rero kugeza niba ngunye mwana nshanze nakubajije ngo nakubwiye ngo nta bantu bajya bakubwira ko usa n'umuntu ngo bita kadafi ukabihakasa None nawe arabikora nawe kandi reka ngwize ukuri nawe ukunda akazi ni ukuri sigaye ungambanira bene aka kagena ngo Kadafi ngo kandi hanyuma rero Chris uyu muntu uwo muntu rero ubona ntabwo umuzi ndabona ntabwo umuzi ntabwo umuzi cyangwa ntabwo yambaye amadarubindi Urabona utanzi? Erega abantu baba basa mwana. Oh my god. Urabona ajya gusa nkanjye? Sinakubwiye ngo abasore bo muri iki gihe ewana bakoze inama. None se ibyo bintu ubundi mbizi ko koga badukoreye inama. Ahita bidushiraho. Ahita bidushiraho. Abakobwa bakoze inama ratakiriye. Mugani kujya nanjye. Ninywera amazi. Ni ukuvuga umuntu aziga.
ariko ngo bakoze inama niko nanye nabyumvishe akora inama nyine imeze gute sha kuzi nyine ese naye nako byabye akubaho namwe niyo mpamvu mwatwishiye se aha uyu muntu urabona utamuzi kiri nareka kwijijisha aranje none se rata we mu muhoza uyu muntu uramuzi utamuzi muziranye kuva ryari se ngo umuziranye Kadafi wa mutipe wa ndi wambeshyaga ngo ni Kadafi uyu ese oya pa uyu namenya wibeye neza ko neza ko mfata kuza neza ngo urabona nanyweze ariko wenda nanyibutse twa nari kureba neza niwe mwiyibutse neza kugira ngo namubwire neza ariko se ndone aranzi nuko ari kwishije niwe muntu wa mbere ngibyo bintu aranzi nuko ari kwijijisha oya mwibutse neza uya ndabwira gute se yanyibagirwa we muziranye hehe gute na gute kugira ngo byiba twarakundanye ambeshya ndamufata arambroka ibyo byose oya wenda ahubwo avuze kuboroka kandi nawe urabyuka ko dutangira ikiganiro nakubwiye ko nabuze telefone bamaze kunywa telefone inshuro zigeze muri eshatu urumva anyway ashobora kuba nzi gutyo ariko akantu ka Kadafi ari kongera wenda kumuboroka nshobora kuba narabuze nimero yo gutyo akagira ngo aramubona yego na simukadi nkahindura nanjye twaganira avuga ko nimero ze njye naje gusanga twari tuziranye kuva kera naje gusanga twari tuziranye nimero ko twese ariko nimero naziguhaye muha n'amafoto ariko kiri ko yamuhaye ari we wampaye nimero yawe kubera ko sinari nyiheruka amana anyereka n'amafoto nyine we yanyeretse amafoto avuga ati ndashaka kuzampuza n'uyu muntu koko uwo muntu uvuga iki kuri ntago mu reka mubwire nk'ubu ngubu nta muntu sho ok abantu bari hano hari n'umwe hari na wenda tuba tuziranye hari umuntu ushobora kuza agahita akubwira ngo ayo mafoto ngo ni kanaka ni kanaka ntabwo se hari amafoto yanjye amafoto yanjye ni akadafu arimo aravuga bakunzi ba orutifu ahubwo ni we bisobanure gute wita Kadafi ukahinjarika abantu sinanjye njyenyine pe wikwijijisha kiri byaje kugenda gute kugira ngo uboroke uwo muntu mwicaranye urya ntibisurumba oredi ntabwo ndi kumwibuka pe oh my god nabanza anyiyibutse wenda abantu bataje kugira ngo ndimo ndanabeshya si byo abanza anyiyibutse ko man hari ukuntu uba mpura n'abantu benshi ingeri nyinshi pe ni nk'umuntu wambwira ngo ubwo twahuye ngo ejo bundi uri ni muri fashion y'umurage design nk'uwo muntu twazahura mu myaka nk'ibiri akavuze kamwe naramwirengagije aracyabeshya benshi oya nkajya muri modeling mu mujyi nayo narayikoze uwo muntu yatwarahuriye aho ngaho yambwiye ngo naramwirengagije mbega uri kubona utanze oya ntabwo nzi kandi we mwarakundanye we muhora avuga ko mwakundanye ahubwo se na n'igihe kinini icyo gihe kibyari ryari na n'igihe kinini gishize nk'abantu mwereka aba ex banjye babaze ni na benshi ko ntabo mfite ntabo mfite nabivuze ugira iyerekwa ritambutse abantu nta gihe kinini gishize murakundana mubabashe arabizi mwese mukundana mwarahuye twarahuye nkangahe nka kabiri gutyo mwese mwese gutandukana bigenze gutyo yarambeshyaga azi sinabikubwiye nyine ubwo we ngenge ntago warabimbwiye ariko we ugasanga wamwitiranyije oya arabizi ntago namwitiranya ariko oredi ashobora kuba waranyitiranyije pa kubera yuko urumva njye arimo aranyita Kadafi kandi mwa bantu ntabwo njye ndi Kadafi yitwa Krisi yaje mbeshya ko yitwa Kadafi mwa mugeze wicyo muragize turagize nyine koko ngiye uzimpamvu nahise mvuga ati nimara kumuhamagara tuba turakundanye mw'abantu nimara kumuhamagara nzaguhamagara uzubigire koko niwe urabona ari we wawundi wawundi niwe uzanye igicucu kibagirwa umuntu bakundanye bakanasangira na nijoro bakanasangira twaranasangiye shari gabanya kwijijisha ntagabanya kwijijisha biri seri byajya urabona n'umuntu ari kukubeshya urabona n'ubwa mbere umubonye ntagabanye burage kabisa
aranze aranze cyane gusa wenda nasobanura impamvu unda mumenye ubu ngubu ibyo uhise unyibuka oya nakumenye no oya urabona ari ubwa mbere nyine kumenyana yaravuze bitromita oh my god bya bintu nibyoroshye Okay, reka tumenyane ubu ngubu basi cyangwa nyiyibutse anyiyibutse numve ko mwibuka uranyibuka ndabizi neza Okay, mu bantu nambitse mu bantu wabeshye mubo wambitse se mubo wambitse bo sindimo wambika Okay, twakuranye movie wabona ari nababeshya ngo ngacuruza imyenda imyenda iki ibyo byo ndabikora fashion design ibyo ndabikora ibyo ngiye niko kazi kanje ari mu fashion ari umuntu mu fashion wenda reka tuvuge ngo ni urase ingi na iti mu kadafi no no mbaye no mu cameraman neza yego ngo ndashaka kujya ngo neza ariko this way warukimukura eh nose wende wamwara niba mwara kundana mwaje gutandukana gute bimwibutse twumva nye ngewe yarambeshyaga ni Kadafi pro nza kuvumbura Kadafi urabizi narabikubwiye naramuhamagaye ambwira ko ari wabaryamye kandi Kadafi ndi kumureba imbere yanjye urumva bari kumuhamagara sigaye nibana ibyo ngibyo bije vuba hanyuma rero Chris uyu muntu yaraje arambwira ati hanyuma hari n'undi mukobwa hari umukobwa bita Gihozo waba umuntu Gihozo wagihoze nzi ni benshi mwana nawe nagamuzi oya wagihoze nzi ni benshi kuko okay ubika dukorana sibyo naciye mu mafilime nkangahe buriya ajya kugera muri atandatu atandatu atanu reka mbara atanu nyine yakozwe n'indi twagiyemo iyo ntabwo yigeze isoga twumva abo nambitse ari abo twakoranye bagihoze bonzi ni benshi yego gusa iryo zina ryo wenda numva atari ubwa mbere ryumvishe uretse ko yego abuze ari benshi ariko bamuhoze uziranye nk'abangaye sha cyangwa Nadine n'ubwa mbere wumvise okay ba Nadine ako Nadine nzi ntagaruye ninde Nadine uramu n'undi mu Nadine arundi mu Nadine uzi atari uyu nguyu oya ni Nadia ahubwo wundi ni Nadia mana yanjye wundi ariko man pas tubigere seriye sibyo abakobwa bahindura amazina sibyo bahindura amazina yego izina ryanjye official rirazwi pe ndarikoresha ari ku mbuga nkoranyambaga ari he kuko ngiye kuvuga ndabeshya okay no mu mamuvi abankurikirana sibyo izina ryanjye nkoresha nyine ni izina nyine republic ku ma social media ku mbuga nkoranyambaga mu rugo muri karitsiye mu nshuti niryo zina isi uyu ni umukobwa urabona uvuze ko utamuzi uvuze ko mutaragira gute na gute hanyuma dusoza n'iki kibamubwira papa mbebire y'iki namubwira aza unamuhamagara munavugana kuri telefone yaje hano ngenzi ko ari umufana uje umufana ubwo rero ibi biboro bindi arimo arazana ngo bya kanaka ngo runakaho n'ibi ngibi ngo by'uko hari indi sura yinda nzimo isura ngenzwimo ni ya movie fashion designing nibyo bintu bitatu andi masura yandi rero ntayo nzwi ariko nanone biranashoboka bayarankunze ko twarebo nyine yatambutsire yerekwa tukaryigaho wenda isingo nabivuze ndi singo searching kandi ndi n'umusore hanyuma rero Nadine mukoze nubwo uriko ndaba nk'ipfundana ndabona babirakariyemo rero dusoza iki kintu wabwira uyu muntu usanze atari we sindi umufana we nk'uko ari kubivuga ngo ndi umufana we sinkufana umukunzi wawe
sindi numukunzi wawe uri kumva ibyo nta kintu na kimwe nshaka sibyo gusa wo kugira ukomeze witirira abantu uze kumeza nimero z'uriya mukobwa hakopa umwana ni mwiza yewe kwa kwera itambukije neza eh nuze uhe uriya atende eh gihozo uze kumeza nimero ze kwitirira izina ryo ndi muntu ni igihano birahanirwa nyine mu mategeko wo kugira akomeze yangize bagenzi bacu wo kugira akomeze yangize bagenzi bacu ewa kabisa tuzashaka ukuntu tubigenza ahubwo vuba aho ariko arimo arandakaza ahubwo birarangira n'iyerekwa nashaka atambutsa iyerekwa naryo sibyo ariko ngiye gushaka umukunzi mwana ubeshya agenda kuko ngiye gushaka umukunzi ubeshya ejo bundi hari ikibi bazakora n'inama dore uyu muhungu n'ibiki n'ibiki aha ejo tuzakora ikindi kiganiro ariko nzareba mfite umwanya mwana hanyuma rero dusoza ubwo ngubwo heza habyumvishe mugani niba ahubwo nibwirira abantu banjye bantu rwose ejo mu minsi igiye kuza ngiye kongera nsubira mu bintu bya muvi bankurikirane bamfurowinge Mr. Chris Rwanda nawe mukundana bakomereza aho nawe yateye inda bakomeye uri umwe mu bagambanyi nawe yateye inda nawe yihakana bose niba ari ibyo ngibyo rero mwa bantu umwe muntu uzamfurowinga rero akambwira ko namuteye inda na komenti zigomba kuza merega ako se kandi umukobwa ngewe ngubwo ntibagose umuntu mwamutandukanye ko avuze ko nta n'ukwezi gushize akaba yakuyobera umva turaziranye ngo yabuze telefone ye gutabura telefone ye se ikahita yibroka wese muhamagara igacamo se muhamagara birakira uyu ariko pak reka mubwire iyo umuntu afite telefone ubona blocked kuri telefone kuri nimero y'umuntu ariko uwo muntu murumva ari njyewe ni inde ntabwo ari njyewe abanyarwanda ajya gushakira ahandi ushaka ni ukuri wose ureze telefone oke nayihamagare wese wenda nayisize nayisize muri kakabaka ari mu modoka nayihamagare kandi iri buroko oya nayihamagare ngiye bayinzanire oke nyereka abantu ariko iyi ngiyi ndi gukoresha cyashya ari yahamagara kuko indi njye nababwiye ko nayibuze oya nta nta kibazo mbese nange nakwibagirwa nimero noneho niyerekane iyo nimero narayerekanye barabibonye narayimuhaye n'amafoto niyo naguhamagaye aha none yanyise kadafi nyamara witwa Chris njyewe ni Chris mwana witwa Chris none narabyutse ndabirota ndarota n'uriya mukobwa yararose none se reka nkubwire ariko mugane ni uko wa mukobwa namuhamagaye we atabashije kuboneka nawe ufite nimero zanjye se mbizi we agenda twereka kuko we hashize igihe kinini cyane ngo hashize imyaka ibiri aje nawe akavuga ati ntabwo wenda wowe w'imyaka ibiri byashoboka wenda ko wenda yahamagara nimero ikaba kompose ariko ntabwo umuntu w'ukwezi ukwezi kumwe noneho wenyine nawe akavuga ati rwose dore ni uyu nguyu byagize gutabuka nawe akabyemeza wowe noneho byagenda gute ariko noneho tuzakora n'ikiganiro umuzana atari umufana kuko nawe muntu uzantumira mu kiganiro cyawe ukongera kuzana umufana umeze gutya ni abafana ntabwo banyitirira abandi bantu bananyitirira n'ibyo bintu bindi kandi cyane hari ibintu mukinisha oke hanyuma rero gusa ibyo na nshuti ntabwo nshaka ubushuti bwanjye nawe bwararangiye ntabwo mwabusubiramo reka ntabwo nifuza inshuti imeze nk'uyu nk'iyi ngiyi oya ntabwo mfite sibyo ariko nyine murabizi mwese nabwiye ati mujye mushishoza ubungubu ni ugushishoza ngaho ibaze nongeye gukundana n'umuntu abantu twarakundanye
ibyo ntago cyafa kubivugaho navuze pa icyo kigano ndaza kukireba hanyuma urasa kukireba ako se ndakamushere wa oya ikibazo sha na telefone mfite muri iminsi eh bagwamagaje yi oya aga telefone kandi mfite ni gatoya na telefone mfite muri iminsi ahubwo ahubwo bantu bantu mu nkuri cyane rwose bafashe kadafi bro bafashe kadafi ku kandi mwabantu mwe bahita Chris mfura y'Imana yego Chris nange kuza nivugira ka kantu ngo urwanda ruzira umwaka urwanda ruzira umwaka Chris urwanda ruzira umwaka okay hanyuma rero ubwo ndaza na Dina ndaza ubwo nimero wasabye ubwo ibindi uze kuzima ahubwo uzime naribagira okay hanyuma rero konzo TV reka tugomeze turebe bano bantu turebe ko bizagenda ubwo ngubwo nitubona na Gihozo akaza kuba ari we Chris tuzatumenya ko koko ari we wanyawe koko abakonga wewe